radiyo umwe uyu munsi turi ku wa gatandatu tariki umunani z'ukwezi kwa karindwi umwaka bibiri na makumyabiri na gatatu nk'uko bisanzwe rero sitidiyo ya radiyo umwe ikaba ikiri hano i buruseli aba nagize amahirwe yo kongera kubonana n'umuvandimwe ariwe erike mpandeho aba ntumwo muheruka ubwo yatangaga ubuhamya kuri radiyo umwe tugifite nyakwigendera esperance mukashema nk'ibwo abantu benshi babonye uyu mutumirwa wanjye bwana Eric mani iriho ngwara ngo musuhuze abakunzi ba radiyo umwe musuhuze n'abanyarwanda bose nawewe bose bumve ururimi rw'ikinyarwanda eee ndabumva neza bwana mutuye mu ngo ndagusuhuje ku giti cyawe nsuhuje abakunzi ba radiyo umwe nsuhuje n'abanyarwanda muri rusange aho baherereye mu mpande zose z'isi nk'uko ubivuzeho nitwa Eric mani iriho nkaba bakoko yaravugiye kuri radiyo y’ubumwe mvugana na nyakwigendera mukashima esperance kandi imana imbwiruhuko ridashira nkaba nifuza ko twafata byibuze amasegonda cumi n'atanu nkamuzirikana niba munyemereye mu ngo nta kibazo rwose murakoze cyane ni iby'agaciro nanjye ndabyuka rwose ubwo mwakubana ikiganiro na esperance ari ubwo nkeka nk'igakaribwa bwa mbere watanze tumwanyaje cyangwa uwuhamya ubuhamya bwari bukomeye cyane rwose naba navuze nta kuntu nagera i buruseli ngo mace ntashakishije umuntu bita eric yo kugira ngo abe yaganiriza abanyarwanda kubera ko ubutumwa watanze ari ubutumwa bukomeye cyane kandi nkeka ko bugomba guhora bwibutswa kubera ko tuzi ko hari byinshi byabaye mu gihugu cyacu hari ubwicanyi bwinshi cyane bwabaye mu gihugu cyacu aho rwose ubona ko hari abantu babuze ababo ariko n'uyu munsi wa none bakaba babuzwa kuba banabashingura cyane cyane mu majyaruguru ruguru haba za buhengeli cyane cyane za hisenyi hariho aho abantu bakiri mu miringoti babujijwe uburenganzira bwo kuba bashingura ababo none nagirango ubwana erike mpano uriho mu magambo make nagira ngo rwose uze n'utunyuriramo kuri bwa butumwa cyane cyane ko ejo bundi twabonye mu ijambo paul kagame yavuze hari ahantu yakomoje ngo ngo zisha abantu ariko turabizi neza ko ubundi ahandi hageze aravuga ngo jenoside yakorewe abatutsi ariko ntashobora gutinyuka ngo avuge ngo jenoside yakorewe abahutu hari ahantu rero hahagurutse ngo intambara zisha abantu bigaragara ko hari ikintu yashatse kuvugamo nawe wisesenguye nsanga hari icyo yashatse kuvuga kuko ubundi aha ibindi aravuga ati jenoside yakorewe abatutsi byarabikora ariko ntashobora kuvuga ngo jenoside yakorewe abahutu ahubwo hari ahantu haravuze ngo intambara zisha abantu none bwa na erike emmanuel ni kimwe tubwira ya usangiza cyane cyane mu byabereye mu bice by'iwanyu cyane cyane kuko bitubwiye rwose no mu muryango wawe byakugezeho byagutwaye abavandimwe inshuti abaturanyi haba ku mirengwa haba mu masegitire haba mu masire haba mu makumyabiri kuko byagaragara ko bwari ubwicanyi buri ahantu hose mu gihugu ya urakoze mwana frank wamutuye mu ngo birongera kugushimira kandi kuba ubwitange bwawe bwa buri munsi ndetse n'umurava wawe wo kugenda isi ukagira ukagirana courage gushakisha abantu bamwe na bamwe niby'agaciro kuri wowe niby'agaciro no ku banyarwanda bose kugira abantu nk'amwe mutari mwashobora gucika intege cyangwa muterwa ubwoba na fpr inkotanyi nk'uko isanzwe ibigenza mu migambi yayo ku kibazo wari wumvajije ku ijambo rya perezida kagame yavuze kuvuga ngo intambara zihisha abantu ntavugya abo bantu aba ari bo kandi ahandi agera aho akavuga ati jenoside yakorewe abatutsi ibyo akabivuga igisigaye ni uko atari yatora ngo avuga ati intambara zishe n'abahutu ariko ndibaza ko hari n'igihe ugeze gucikwa akabivuga ariko akavuga ko baguye mu ntambara batakorewe jenoside Donko nta bandi nyine abari kuvuga ni abahutu kuko abandi bo yemera ko bapfuye abo bandi avuga nyine ni abahutu ni uko atari yashobora gutobora ngo avuge ngo ubu ngo nabo ngo yari jenoside noneho ubundi inyito ikazagaruka noneho ari jenoside rwande nk'uko byahoze kera gusa njerewe kagame uburyo mufata kubera ko njyewe umuntu w’umwicanyi buri gihe nigiye mureba ngo akansetsa nizere ntashidikanya ko igihe kimwe rwose azabyuka wumva aratumbutsa arabivuza avuga ati burya ati abahuta ati na bo jenoside njerewe mhora mfite iyo santima pozitifu ukazabivugura urabona ko hari igihe atombuka nyine nk'umusazi niba ari amaraso nyine aba ari kumugendamo akaba arasaze mbishingira kuki mbishingira uribuka ejo bundi avuga ati kugira ngo ndekure rusesabagina ati bizasaba ko etazi ni ameriki zo gutera u rwanda bakaza kumukura muri pirizo kuba intambara uribuka rero ari mu kiganiro n'umunyamakuru wo muri katari niba nibuka neza aravuga ati feta ati burya ibiganiro bigeze kuri ati umuntu umwe ntabwo yatuma ibintu bidogera umutwe ntabwo yashyira igihugu mu kaga ariko nyuma y'igihe yari amaze kurahira ati ndagapfa ati nta uzamukura ahangaha kagame rero ngewe ntabwo mukarikira eee hasigaye igihe jisite n'iminsi isigaye ubundi bara we na sisiteme yubatse bagakanirwa bakwiye bose uwate kuko rero wumva jijutia situwasiyo nk'uko abivuze muri make nibyo situwasiyo ntabwo yari yoroshe bya ruguru na n'ubu na n'ubu ingaruka ziracana nyinshi ku bantu benshi yaba ababibayemo ababirokotse dore ko bari hirya no hino ku isi ariko ingaruka zigakomera cyane cyane ku bantu batari bashobora kugira imbaraga zo gutobora ngo babivuge yuko ibintu byagenze siritu abari mu rwanda ariko nyine nkagaya abafite ukazi ko babivuga bari mu bihugu demokaratike bakomeza kuvuga ngo batazanyicira ngo mfite abana nifitiye umugore muramenye ngiye gusiga abana baje aba rero nk'ababwira nti urupfu rwa mbere burya umuntu urupfu rwa mbere y'umuntu yapfuye ni ubwoba siritu kugira ngo babe kuvuga ukuri ugashirike inyuma aho ngaho wapfuye kera barasituwasiyo rero ntabwo yari yoroshe donku twamaze imyaka hafi ine itatu twirukanka turara hanze agitivite zose zikorwa nijoro no guhinga ndibuka ko hari igihe twagiye kubiba nijoro ku kwezi ebola donku duhura na kaga inkotanyi ziraza nyine ziza guhinga itabi nk'uko ari muri porogaramu abaturage barahatikirira muri noru ndavuga ruhengeri na gisenyi ni byo niho nzi kubera ko nyuma perezida itura n'ibyo parasaga umucana ndi gukora ndi guhombwa ndi kwirukanka ibifaru biraza birabombarida i kajugujugu ziraturasa karahava tumeze nk'ibimonyo bora amasegitera amazu rwose inkotanyi nk'inkotanyi ku muriro ubundi bora ruhengeri na gisenyi habicuraburindi karahava ubundi ababyeyi bicuza impamvu babyaye abana nabo bicuza impamvu bavutse kubera sitiwasiyo uko yari imeze doke abanyarwanda bari kwicwa mu buryo butandukanye agafuni gipanga gutwikwa doke muri make murezi imenuko nuko situwasi yari imeze ariko ku giti cyanjye ikintu gikomeza kumbabaza ni ukuba jisitoma ibintu nk'ibyo bikomeza gusa nk'aho bishaka gupfundikirwa kuba umuntu atarabona jisitisi ibyo ni ibintu bikomeza gukogosha umuntu mu bwonko noneho bikaba agahinda ku bantu bahuye n'iryo shano noneho guhaguruka bikabananira kubera ko hari abo hari abataragize amahirwe yo kuba bashobora guhaguruka ngo bashobore kongera kwiyubaka nk'uko abandi bagiye barabigeraho doga se difficile biragoye ariko nyine nta kundi ubu ni ukuzajya umuntu arabashaka agakomeza kubafata mu mugongo akabereka yuko nyuma nyuma y'ibibazo ubuzima burashoboka kandi ko nta idahita. ndumva ariko umuntu yagera agendera abafasha nk'uko n'abandi bafashishwa murakoze cyane mu karere ka ruhengeri twongere tunibuke turabizi ko ku itariki zirindwi z'ukwa karindwi igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatandatu muri operasiyo zari ziyobowe na kapitan gakwerere nyekakubungubu yabaye medajenero niba ntibeshye nibwo bishemo burugumesitiri wa rushashi bica diregiteri y'ikigo cyamashuri cya rwankuba aho hari ku itariki zirindwi z'ukwa karindwi igihumbi magana kemeagatandatu hariyaza rushashi ariko gahita ugarknyuma y'iminsi itanu gusa twavuga ku itariki zirindwi zukwa karindwi ku itariki cumi nebyiri z'ukwa karindwie nagatandatu hakaba hari ubwicanyi kuri ya hoteli aho bitera kuri pansizi aho basanze abaturage ari abari baba ari abari baje kuharara abakiriya babaye n'abari baje kureba umupira kuko harimo habera umupira croix de monde yahuzaga ubufaransa na brezil niba nibuka neza hakaba hari ahantu kuri pansezi na heriya yaho hakaba hari hiyobowe na kapitani pascal muhizi ubu ngubu wabaye generali megageneri aha akaba yari akuriwe n'uwo bita major Eugene nkubito wongera ngo yabaye generali ariko ngo yicanye operasiyo n'umuntu wayikoze akaba ari umuntu wari kapitani icyo gihe witwa kwizera wari wavuye muri repabulikani gadi ni ukuvuga ko yari umusirikare mu bashinzwe kurinda umukuru w'igihugu yari kapitani icyo gihe yari kapiteni kwizera ubu ntibona ko nawe ushobora kuba ari generale do rigarde cyangwa generale flore urumva ko kari agace ko kuri za pansizi hari hayobowe n'uyu Kapiteni yari Kapiteni pascal muhizi wabaye generale akuriwe na majoro Eugene nkubito nawe wabaye generale uyu nguyu akaba yaraje avuye i kigali muri repabulikani gare ubu buri kapitan ukwizera akaba ari we wayoboye buriya bwicanyi bwabereye bere hari ibi byose ni ibintu nk'iyo ko bigomba kuguma mu mari ku byabereye hariya cyane cyane ko usanga basa n'abashaka kubyorosaho ariko bamwe mu basirikare bakuru bakuru bakoze hariya ririya shano bakoze hariya mabara nk'uko abandi bajya bayivuga abenshi turabazi kuko mwana bibonaga ni bwo mvuga wajya ubona ukuntu bagenda bagafata udukecuru twose abana abasaza bose bagenda bica ariko bitwaza cyangwa kintu ngo ni ariko mu by'ukuri harimo gahunda ndende cyane yo kumara abantu hakaba hari ikibazo gihari n'inkikozi ngo tuba bizwi ko abenshi baziho bagiye babataba mu miferege bamwe na bamwe hari igihe n'imibiri yabo izamuka kubera imvura aho mu mikoki mu iyo baba bagiye babashyira haracyari ikibazo nk'iyo ko n'aho binakomereye kuba abantu badafite uburenganzira bwo gushyingura ababo iki kintu cyo ukivugaho iki ko nayo ari turoma kandi ubonaho igihe kirekire kuko bamwe bazi n'aho ababo bari ariko ntibashobora kubashyingura ndagushimiye ntongere ngo ushimire ikintu ugenda nashaka kubanza naheraho mbere yuko nsubiza ikibazo mbajije ikintu n'abantu abanyarwanda bagomba kumenya si ritu iyo turi kuvuga abantu bakavuga bati dore byabipinga dore za ntera hamwe dore byabigarasha ndavuga si ritu intore ndashaka kugira ngo nshimangire yuko ibintu tuvuga ari ibintu byabaye kandi twabayemo ntabwo ari inkuru zi ari inkuru batubariye icyo ni icya mbere icya kabiri niba uri intore ukaba ufite ubwenge buzima ugomba kumva yuko amazina y'abantu inkotanyi zisha abantu abantu bavuga agahora nari kugaruka mu buri kanya mu kanwa y'abantu no mu maraporo atandukanye abo bantu bariho ntabwo bari bapfa bariho kandi igihe cyabo kizagera kubera ko iyo uvuze nk'ubito izina riragaruka cyereke pare hari ahantu rigaruka ahandi iyo uvuze pascali muhiza umuvuze muri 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 rushashi muri rurindo njye muzi izina rye ndizi muri ruhengeri ayoboye ingabo mu gace k'iyo rugubi wacu n'ubwo ntarengwa amaze guhunga donk numva ko abantu bagomba kumenya bakareka n'ibintu byo gushaka guheza inguni n'ubwo ari two bavuga ngo duheze inguni abantu tuvuga bariho ntabwo ari amadayimoni cyangwa se ntabwo ari baringa bariho iyo uvuze pascal muhizi donke yari kapitaini csa donke ubu ngubu ni jenaide burigade akunda kujyana n'uwo nk'ubito deja donke niwe we bari barajyanye muri mozambike ejo bundi babagarura bari gushaka gutera kongo donk bongeye kubagarura bandi bagarukanye donk ikintu abantu bagomba kumenya abantu abanyarwanda bose ntabwo ntabwo abantu bapfa mu rwanda kugeza isaha biyica nta nubwo wahamagara imana ngo ngwine intware ngo igihe kirageze donk bicwa n'inkotanyi iyo uvuza vuba kapitene ntakubwira rugambwa nibaza yuko twanamuganiyeho akanya gato hanyuma amagambo akabura aracyariho ariho njyewe mu bantu dukunda no kumenya amakuru yabo kubera ibintu yakoze nta ngomba gushakisha nkamenya amakuru ye muri santire iyo ari yo yose nzi ko ariho nzi ko ari uyoboye ingabo mu bice bya za kibungo mu byitwa uturere ngo niba ari twa za nyagatare dore nkunda muzi dore yakoze ibara yari kapitene iwacu ibyo ni ibintu abantu usiritse intore batagomba ku dore ko baba bashaka kuza kwiyempoza no gushaka gutera abantu ubwoba bagomba kumenya ko abo bantu atari babaringa kandi ko igihe cyabo kizagera tukaba bagakatirwa ubu bakwiye ngarutse ku kibazo cyawe reka avuguti gupfusha ariko kubwira uburenganzira bwo gushingura tinitoromo mbona mwana mutuye mu ngo ntagira ngo unyumve neza hano gupfa ni ibisanzwe no gupfa ni ibisanzwe no gupfusha ni ibisanzwe ok gupfusha wiciwe cyangwa gupfa wishwe ntibisanzwe none h'ishanuriba ari uko iyo upfushije wiciwe ariko noneho wakwicaha akubuza no gushingura abawe ntugire ngo iyo turomajisite muvuga ngaho niho handi iva ntiwe niba wanyumvise neza none se uragira ngo umuntu bigende gute niba abandi bavuga bati umuntu wacu nyuma y'imyaka mirongo itatu turamubonye reka tujye kumushingura mu cyubahiro undi adashobora gutinyuka kuvuga ati azi wenda naho inkotanyi zajugunya umuntu we ariko adashobora gutinyuka ngo najye kuvuga ati umuntu wanjye zamukubise agafu n'inkotanyi zimujugunya muri tuwarete yo kwa kanaka nange reka mu kumukuramo umushinga ni ikibazo ni ikibazo gikomeye ni nayo mpamvu jisitoma usanga bariya bantu bagenda babona ngo babonye ngo ngo amagufa ngo ahangaha niyo mpamvu usanga akenshi ntabwo arabubaho uti bagiye barapfa bakabajugunya ahantu mu mu byo bagenda bakavuga ngo ngo habonetse ngo andi magufa ya jenos ekuta abantu barapfuye nigeze mpaka yuko abatutsi batapfuye ntabwo ibyo ngibyo ntakwirwa ndabitindaho kubera ko byabaye rokoni n'abandi ko abatutsi bapfuye ariko bara kugeza isaha nange mpagaze yuko hari nacyo kintu nzazira kandi naniteguye mu rwose naho nakubita isasi mu mutwe ko inkotanyi za rimbo yabaho tubara duhonkotekereza ko naruko cye kuba ari nkuru ndetse n'abandi bagenzi banyu ubwo rero igihe cyose ngihumeka inkotanyi ntizitegure tuzatana mu mitwe jisikasike mbonye iherezo ryazo kandi Mfite icyizere yuko imana idashobora ku kuntwara ntabonye iherezo ry'inkotanyi ntibishoboka mbona ndumva nari kubwira amagambo mpaka igwa na mutemukira aho ngaho hari ikintu bashaka kumenya wenda warengera kugira ngo ndetse n'uwinjiramo nko muri segiteri iwanyu muri serire y'iwanyu abantu bashoboye kumenya tuvuge donko bapfuye mu izina rya periyode za mirongo icyenda na gatandatu na karindwi n'umunani tuvuge nko ku gipimo urebye nk'uko uzi muri serire y'iwanyu hashobora gukora ku kabangahe muri segiteri se kuko hari ahantu wageraga ukabona ko batsembye rwose bamaze kuko ndibuka nka za gisenyariya hari ahantu bageraga n'amazu bakagenda basenya bashyira hasi bigaragara ko n'umubare w'abapfuye abantu kuzana umumenya ahubwo bizatera ikibazo nko mu masekiteri mu makomene uyu umuntu bita pascali yishyize kutubwiraho iwabo muri komene we ku byo aremeje hano kagati munsi y'urwo kwa naka hariya kwa naka hariya kwa naka ugasanga the whole village barayimaze kumbaza icyo kibazo ferigisagito Pascal ibyo yakubwiye nibyo nabishimangira kubera ko n'umuntu wo muri regio y'iwacu burya komine y'iwabi ndibi na komine y'iwacu nda yera inkotanyi zatwirukankaga bitewe n'iyo zaturutse nkiyo tuva ndi muri komine y'iwabi ariyo nabyeze ariyo narahungiye nawe ndibaza byaramubayeho yarigeze kugera iwacu cyangwa muri ayandi makomine y'iwe muri za gisenyi byo yakubwira ubu nibyo nabishimangira kuko yabibayemo nawe egisagitoma ni te modiregite kukubwira ngo nkubwiye ngo muri segiteri y'iwacu ngo hapfuye abantu bangahe ni ikibazo gikomeye gusa ikintu nakubwira ni uko ijoro ribaruwa riraye kubera ko niba nkubwiye ko hari ahantu wageraga wajya no kuba ubutime kubera iki kwaka ntabwo bataje kudutabara wajya kureba nabo ugasanga nabo bari bari gucukura nabo bari guhamba ababo dore kubera ko abantu bahambaga bari gutaburanwa n'inkotanyi kugira ngo zitagaruke niko twabaga tumeze kubera ko iyo zagarukaga tutari twarangiza izahongera akazi katwirukankana dayari zasanga tutari twanasubira nimba abo twashoboye kubona taba twashoboye kubona imirambo yabo zitabajugunye cyangwa zibatwike ahubwo usanga noneho uzabakuye no mu mva zikongera zikajugunya hejuru rero ikintu ntakubwirane kimwe abantu barapfuye ufite abantu barapfuye niba nk'ubwiye ko hari amafamiliya wagenda bakumva ukagenda ukabona famiye yose yapfuye sinzi niba ubone imyugarire ibyo ari byo imyugariro wowe ni ukuntu bafataga ibiti abasirimu bagira porotaye iramye ntazidasohoka hehe hehe nabonobwa bavuga ati urugo rurarangiye ngo guseka mu bintu bibabaje ariko nyine ntakundi akabigasekwa nta kizuga ndonkubavuga ati famiye arangiye ntakundi ahangaha nyine ni ugufunga ntu abantu barapfuye ntabona kugira ngo hapfuye abantu ba ngahe ni ibintu byari bitangaje apfuyete nisituwasiyo rimwe na rimwe kwibarira umuntu utara yibayemo ugira ngo ukavuga uti ''yuko uyu muntu aragira ngo ntabwo nde muzima dore ko abantu barapfuye'' ntiwibabwira ngo niba babyaye baravuze ati ''umwana namubyara iki cyangwa umwana akavuga ki ntabwo ukiki'' wibaje intando sitiwaziyo yari igeza abantu barapfuye abaturanyi barapfa hehe amasegiteri yose uyu wahungiye ugasanga naho bapfuye na uhungiye ubwayo mu kigunda niba ninkota zikora korafete kabisa niba ubwira ngo abantu barapfuye kandi ariko ngo hari bamwe mu bari bayoboye aho ngaho bari babayemo n'abantu bakomeye kandi bazwi ayo mazina abona barabaye abajenerari cyangwa abajenari do burigade biyitabiriye intwari bitangaza hari uwo bamwishingagamo wicaga abantu urubozo bakunda kugarukaho sinzi niba waba umwibuka wari ufite ngo urashe warurashwe ku munwa eegisagito manda nda namaze no kumuvugaho nuko akenshi iyo mugezeho mfite amhindura isura ihe arahari yitwa rugambwa ni we nakubwiraga yitwa rugambwa eee donko ni we twakundaga gusirana amabara y'umwanda ndabona ko ubu ngubu yakoze iyo ari capitan ntibona kubwiraga jisitoma ko hari abantu tuvuga bariho ntibona nakubwiraga yuko tuzi n'iyo baherereye ko ari ikibazo cy'igihe ariho doko amakuru yanyuma ye nari mfite ni uko yayoboraga ingabo z'inkotanyi mu bice bya kibungu no mu mutara n'amakuru n'amenye mu minsi yashize ariho rwose we yaraduhingaguye rwose utana arabyivuga hano nubundi baza ko agikomeje kubera ko nibaza ko yari ameze nk'intara yari atunzwe n'amaraso y'abantu baburimo reka ko ari ku ipeti rya koroneri ni koroneri gisagita ngo ni koroneri fubu ibintu bisigaye byoroshye cyane nk'aho bivuga ngo aya mazina y'abo bantu bagomba kujya bayasubiramo mbega nk'ubungubu mbamesemubuna kuri google bahita bakubwira ibyo byose ni ikiraro ryo mvuga ngo aba bantu nk'aba ngaba bakoze amabibi mwarana biboneye n'amaso yanyu aho ugasanga abantu b'intore b'ibifobegane bo bigane bari aho ngaho murabeshya muragira mute nk'uyu nguyu koroneli albert gamble nk'uko wamumanutseho wambaye nguciye mu ijambo wamugarutseho cyane ariko muri kariya karere kiwanyu bamugarukaho cyane ko yari afite ubugome bwinshi cyane nawe yishe yagiye abica nabi kandi ari ofisiye we nta banga ririmo kandi baza yuko duhura mvise yuko mu magambo yansohotse mu kanwa kabona by borokeredo tugahita duhagarikisha twagiranaga hagati yanjye nawe ntabwo yari blag donk nta muntu wo muri ntore utakubwira uwo muntu ndongo ikibazo ni uko abantu bari gukina ibintu ndongo niba mva muri nkuri nkavuga rugambwa umuntu akava muri mukingo wavuga rugambwa ati cyake ati nawe ageze iwanyu wagera muri mutura muri gisenyi ati uwo mukenya ati namwe yaje kubarimbura ndongo niba uva ni umwicanye kabuhariwe ndongo ni ni ukubafatira hafi amazina n'amafoto igihe cyabo kizagera ubundi bagera imbere y'ubutabera ntabwo ntabwo ibyo tuba tuvuga ari imikino cyangwa ngo tube turi muri fete murakoze cyane ibi ni ibintu biba bikomeye cyane niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo ibintu tugomba kujya tubigarukaho amazina nk'ayo ngayo yaba ari yabayoboye ibyo bikorwa byose abantu bakajya bayagarukaho kubera ko aho nyakunda kuvuga ngo uyu munsi bishobora kuba bidakunda ariko ejo bizaba bikunda ubone inkongi z'abayivuze uyu munsi ubutaha ushobora kuba butaraba icyo babaza, ariko nkeka ko icyo gihe kizaza kikageraho ngira ngo nongere noneho rwose ntabwo nifuje ko tugira ikiganiro kirekire ngira ngo mu ijambo ryawe ryo gusoza ugire ubutumwa bwihariye usigira urubyiruko usigira abanyarwanda usigira abo bose babuze ababo kandi ubona ko bafite icyizere cyangwa bifuza ko bazagira uburenganzira bazahabwa ubutabera kuko turabizi ko uko bizagenda kose nk'aho abagabo bose bavuga ngo bahamaze abantu ubu ni abajenerari ni abajenerari do burigade ariko ntabicanye bigendera mu myenda ya rda mbona ngire ngo ushimire ndi gusoza ku butumire wampaye nyuma y'igihe kirekire ntavugira kuri yandi y'ubumwe mbona ubutumwa ntagenera daboro urubyiruko rwaba uri mu mahanga n'uri hanze ndagira ngo mbabwire yuko igihugu nica twese kandi igihugu nica urubyiruko cyane cyane urubyiruko ruri mu rwanda serituriya bahamagara ngo niba ari mu biki biriya byo mu rwanda ngo niba ari imbuto foundation nk'ibyo barya babwira ngo bariya bari mu mahanga ngo baniraguha ba abasengimana abandi ngo baragenda ngo bakiga ngo ntimugire ngo bicaye ngo njye ngo kuri social media ngo mubatake bakaba bakaba bashaka kuryanisha urubyiruko rwo mu rwanda n'ururi hanze kugira ngo mbabwire ngo mwitonde barabashuka kubera yuko bariya ba kagame bari gusaza barashaje juru kagame azapfa ijoro kagame bazamubuha isanga yirahe na bo bose bakabarebe urubyiruko rura tuzongera duhure twongere tubane mu gihugu inama ntabagira runo kugira ngo ntibababwire ibyo bababwiye byinjirira ahangaha bisohokere hariya nta nta ko ko nta yandi mahitamo mufite ko mutavuga ngo ntitwabishobora nitwabishobora ibyinjira habisohoke ahangaha kandi aho kugira ngo nkomeze kumva ibintu nka biriya byo kuroha ntuzabona ahantu hashobora kuba yanyura mu byatsi rwose ndetse sinatinya kumubwira ko yaca mu byatsi kugira ngo akomeze guhabwa uburoso ari kureba amagambo aroze agasohoka muri icyo gihugu kiyobowe n'abicanye ikindi nta butumwa nagenera nagene butumwa intore intore ziri hano hanze ndagira ngo nzibwire ngo mushaka mwakwitonda kubera yuko amateka ni mabi kandi amateka amateka ntibagirana kandi ikibazo ni uko amateka y'u rwanda yagenda yisubiramo ndagira ngo mbabwire ngo mushaka mwagenza make barya mujya kwata bajya kuri izo ntore zijya kwataka abantu ngo twageze kwa kanaka na ngo murebe bagiye gusebanya mushaka mwagenda bigu bigura intege kubera yuko igihe kirageze igihe kirageze karangiza roncishikariza urubyiruko aho ruri hose kugira ngo ruhaguruke dukomeze twirwaneho turwanye ikibi aricyo fpr inkotanyi ubundi tuzubake igihugu cyacu kigendera ku mategeko no ku butabera kandi kizaba intangarugero ku isi yose noneho n'amateka mabi yakiranze akibagirana burundu kikazaba ari igihugu kitavangura bazima ngo kivangure n'abapfu ndagushimirwa hano mu turimungo murakoze cyane erike mpaniro ntabwo biba byoroshye gukora ikiganiro nk’iki ngiki kuko aha turimo turavuga abantu babuze ababo turavuga abantu bagendeje imiryango aho ugera ugazisanga imiryango yarashize ariko nta burenganzira abantu bafite bwo kuba baririra n'ababo aho tubona umukuru w'igihugu agenda rwose akaba ariho tuba tuvuga ngo umuryango nyarwanda ufite ibibazo bikomeye cyane abantu barababaye ntabwo bafite ubuvugizi abo bose babuze ababo bafite agahinda kamwe kubatandukanya nkeka ko ari kintu buriya butegetsi bwa kigali bwabuze aho batageze n'ubushake bwa politike ko bahumuriza n'abandi bose bazize buriya bwicanye nabwo bemezwa ko ari jenoside kubera ko utanyuza yicaga abantu zibizi neza ko hari abatuza urimo kwica kandi ntabwo ari icumi si makumyabiri aho turavuga ibihumbi by'abantu bapfuye abasaza abakecuru abana inkumi n'abasaza aho ugasanga mu bantu bari bayoboye mu operasiyo bose babaye ba general de brigade abandi ni abakoloneri abandi ubu ni abajenerali bari aho ngaho rwose nk'aho nta cyabaye ariko twese turabizi ko mu mitima yabo bazi ko biba bicaye iyo tujya tuvuga ngo umuryango nyarwanda ufite ikibazo gikomeye cyane ntabwo twabona aho tuhera tuvuga kubera ko tujya nkunda kubivuga ngo ku misozi yacu twese turazi abatutsi bapfuye bazize jenoside ako tuzi n'abahutu batumijwe mu nama bakitaba imana tuzi n'abahutu tutazi iyo bagiye kubera ko bakubiswe akanduye bakajugunywa muri ibyo byobo rusange ahantu hatandukanye aho bose babikoraga barahari bajya bavuga ukuntu hari ibimodoka byapakiraga Abahutu bibavanye mu nkambi y'indera n'ikabuga bakaba abandi bakabavana mu makumyabiri atandukanye bajya kubicira mu kagera bakanabatwika imodoka y'umuntu bita nk'ubiri igikamyo cya esanse ni cyo cyagendanye inyuma y'ayo makamyo bitwaje na na esanse yo kubatwika nkumvishije ubuhamya bwabo bavanye mu nkambi zindi ariyo bakajya kubicira za musave aho bose ngo barabatwice ibyo byose birazwi nkumvishije imirambo ya za kibeho bajyanaga muri za hari imiramboro bayijyanaga muri za gishwari muri za nyungwe aho bose baritwikiragayo muribuka hari rutare inyuma ya santire do sante hari ibyobo rusange nyuma abageze bakanabicukura iyo mirambo aho bayijyanye ntabwo tuhazi iyo yose niyo bagiye kujya batwika twikan ngo basibangane ibimenyetso aho hose mvuga ni mu rwanda hose karasirazirikiye zamuciye ababyeyi hariyo ibubyesera bari bashuye korokoka aya ngaya ni ngo ba nyiri kwa dufite ikibazo gikomeye kandi njya nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose kagame na efuperi dufitanye urubanza kuko hari byinshi cyane byakozwe dufite abicayeyi benshi cyane sankana niba igeze kuvuga ngo singewe hari ikibazo kijya mvuna igihe kijya mvuna atuma ubutu ubisha umuntu umwe ni intera hamwe ariko umuturutse wambaye ikote akica abana igihumbi bamwita inwari ibingibi ni ikinyuranye inyuranye bose ni abicaye kandi imitima yabo turabizi ko ibakomangaho abantu barapfuye kandi imiryango ikeneye ubutabera imiryango ikeneye guhozwa ikeneye kugarurwamo ubumuntu naho ubundi ntaho twaba twerekeza ntaho twaba tugana kubera ko kubakira ibishashagirana hejuru y'ako gahinda hejuru y'abo bantu bose banyanyagiye mu misozi mu miringoti mu misarane mu nzina z'ibitoki aho hose waba wabicaraga kandi ni henshi cyane mu gihugu aho ngaho ni ngo abanyarwanda ibi ntabwo ari ibintu byoroshye nkeka ko ubutabera bukenewe kandi buzakenerwa harimo mpamvu ujya mvuga ngo abantu bazasimbura fpr bazahura n'akazi kenshi cyane kubera yuko habaye byinshi bibi abantu barashize abantu barababaye kandi babuzeho kubahoze aho mvuga ngo gupfusha ni ugufasha buri wese agombye kugira uburenganzira bwo kuririra abe uburenganzira bwo gushyingura abe nuburenganzira bwo kwibukaeyo mamvunshatkugo tugaruke kwaba abantu bari bari muri pansezi biswe n'umukapiteni e d brigadekizaaikapteni wari bavuye muri publican gade ariko akaza gukora operasiyo ahantu hayowe na kapiteni pasikali muhizi u ena d brigade namarowari majoro icyo gihe Eugene nkubito na we ni bo bari bayoboye hariya muri pansezi bica abantu ibi byose rero ni mvuga ngo dufite ikibazo gikomeye cyane kandi niwo mvuga ngo abazayobora efuperi abazasimbura efuperi bazahura n'akazi gakomeye cyane bigasaba abagabo batekereza bigasaba abagabo bafite umutima wa kimuntu baparana abangaba ubu nabo bose ngo babyigamba kuba ari intwari ariko ni mu gihe bayibonemo amapeti menshi cyane ariko byose turabizi neza ko igihe kizagera abo bose babuze ubutabera bakabubona mukomere rero abanyarwanda abanyarwandakazi ko ukwezi kwa karindwi kwabayemo ibintu byinshi cyane haba mirongo icyenda na kane ariko nk'ibumumba ko bizamuka bikujya mirongo icyenda na gatandatu byari biki ba na karindwi kiriya n'umunani mu majyaruguru hari ibintu ntabwo byari byose radiyo umwe turabakunda kandi twihanganishije abo bose babuze ababo kandi batagize uburenganzira bwo kubakingura cyangwa batagize ubudafite uburenganzira bwo kubibuka mbizeza ko nyuma fpr ibi byose bizashakirwa igisubizo mwari kumwe nange faransomu tubimungu ku buyobozi bwa radiyo umwe nshimire abatekinisiye badufashije kugira ngo ikiganiro gitambuke kandi nongere nshimire abakunzi ba radiyo bumwe murakoze